Debora ejo bundi twaraganiye, ambwira ko asigaye akunda chéri wawe, kandi mbona ko amukunda bya Ariko abana, abakobwa b'imitsi bisigaye munsetsa, ngo asigaye akunda chéri wanjye. Nko kugusetsa. Umva ubwire. Yarakarashinze. Umva nkubwire bébé, hari aho ndavuna. Ugira ngo ute? Asigaye akunda chéri wanjye. Ngo Hey! Uzavuna nde? Umva, nzavuna nde? Ubu si ukubona Debora ari umukobwa w'igikwerere ku buryo yananira? Cyane, ariko ni nk'icyuki, nta naho Umva, bihuriye. Ahubwo izi saha tuvugana, izi saha tuvugana ngiye guhita njya iwawe kumushaka. Ubwo urugero urajya kumushaka umubwire ngo iki? Ansobanurire neza. Oya man, ubwo uzamureke twe kubimubwira, weho ubyimenyereye tu, ntabwo ari ngombwa ko wumvishe ikintu ngo uhite- Njyewe byimenyere, umutima wanjye uturike. Umva, arambara ngo Ntabwo ari ngombwa ngo icyo wumvishe cyose ngo uhite ujya kukivuga, wowe ucecekere tu. Njye ku buryo n'ibintu nk'ibyo njye nabiceceka. Nari nkwibiye nk'akabanga tukugirana na chéri wawe, ugire ukuntu mwitwaraho, umenye ko yamukunze, kandi ashobora no kuba yaramuvugishije chéri wawe, zo bajya bavugana. Ku buryo njyewe umutima wanjye wajya Nyine kumeneka ngo yarambwiye ngo aramukunda, ngo agiye kujya kumusaba namba, ndamusaba namba. Kandi umukobwa ari gusaba umuhungu nimero? Cyane, hari ibidanje se? Umva, reka ubwire, izi saa tuvugana turatandukana, mpita njya kumushaka. Mva, arambona. Ubwo uri kubona Debora ari umukobwa w'igikwerere ku buryo yananira ngewe? Nicyo kibi cyo kukubwira ikintu uhita usara. Simi si Nicyo kibi Ubwo urwo rurari umukobwa. Nicyo kibi cyo kukwibira ibanga uhita usara. Umusazwa n'iki? Ngo reka, ntabwo Ndaje nkwereke utuntu ngiye kwikorera chéri basi wanjye. ngo reka. Umva. Ngo basi reka ute kumubwira uyu munsi, uzagira nk'ikindi gihe Ndaje nkwereke utuntu ngiye kwikorera. Wowe Wowe ndakubwira amakuru ntibaze yabinganirijeho nk'inshuti, nanjye ndaje mbikuganirijeho nk'inshuti yanjye, none ngo ugiye kujya Tuza, uraje urumva ibyabaye hagati yanjye nawe, kanze muraba murumva. Ntari mufite. Umva, ndaje murebe, arambona ahubwo. Ntari. Ntago arankira. Cyakoze ndamuhanisha gusa ntibamenya, bazanyica ntashaka, bazashwara ingeso, birambiye ikintu ku nkubita bya danger. Mwiriwe. Biriwe neza. Yego, tuza mu ntoki. Debora ari he? Uri kumushaka? Ndi kumushaka, ari he? Ntawe uriyo. Umva, uriya mukobwa wawe narije kumwiyama. Yakoze iki? Umubwire ngo niba yarabuze yakura abagabo aze murangire, aho kugira ngo yirirwe ari rukima chéri wanjye, ukumva? Tuza, tuza, umenye ko ari umubyeyi uri kuvugana nawe. Eh, Urareba ukuntu uri kuvuga. Wamaze niba uri umubyeyi, si mama wanjye, we ntabwo ari umubyeyi. Muzajye murambabarira. Umukobwa wawe umubwire ngo ni njye nawe turabonana, urukumva? None se uvuze utari kwivuganagura guca, ntabwo nakumva. Eh, ushaka kumbwira iki? Tuza ubwire neza, numve icyo umwana wanje yakoze, noneho numve nuko. Nshaka kumenya impamvu, urukumva, ngo umukobwa wawe ashaka kugenda akajya gusaba nimero chéri wanjye, urukumva? Niba yaragumiwe murangire umugabo mada, urukumva? Andekere chéri. Abakobwa b'iminsi. Andekere chéri, urukunyumva? None se chéri wawe niwe wakubwiye ngo umwana wanje abana nawe? Umva, uwabimbwiye wese ntabwo bibareba, ariko uriya mukobwa wawe we arambona, arambona, aho turahurira hose arambona, urukumva? Hera. Ibyo si aho nduwahe? Nduwahe? Ndi kurukumbaza, nduwahe? Rumiwe. Uretse muzambona, wowe n'umukobwa wawe muzabona ngo nduwahe. Nanjye se kandi? Wanasanga ari nawe umwosha da. Ewe. Wanasanga wabona warabonye ko yagumiwe, ukamubwira ati uzajya uragenda wikomaho. Umva mubwire mu Eh! Tuza, tuza, umwana wanjye numuvuge gutyo, ni umukobwa mwiza. Sibyo, ndi kuvuga ngo ni umwana. Ntabwo yabura umugabo. Umukobwa mwiza yamaze. Urukundo. Noneho twebwe turi babi. Nizo nsoresore zawe, uzagenda uzibwire zinture ku mwana. Turi babi twebwe? Ndeba, ndeba madamu, uri kumbona? Ubwo Twebwe utari mubi. Ni mwiza, twebwe turi babi. Ubwo utari mubi, uwo muhungu yakwanze gute ajya aza ku mukobwa wawe? Umva, icyo mubwiye cy'umukobwa wawe, natitonda arambona, uri kunyumva? Kandi umubwire ngo ntabwo birangiriye aha, ndagaruka. Umukobwa wawe. Ndagaruka, ntabwo ari hano birangiriye, murambona. Umva, umukobwa wawe umubwire arambona. Ndumiwe. Umeze ute? Bye. Amakuru meza. Meze neza. Neza. Wowe se? Nanjye meze neza, nta kibazo. Uri kugenda? Ntabi. Nzakubwira neza. Kagira ngo. Ibintu byose kuzumva birashimishije. Ubu ngubu uzenguruka. Karaga sister, inshuti yawe. Akahe? Kananutse tujya kumera kimwe. Linda se? Nta twaravuganye. Yari kuvuga amagambo, icyo gikobwa ngo giteye nabi, ngo kimeze ukuntu, ngo kibyibushye nk'ikidatekereza, ngo igiko ngo gikunda kwiruka ku bahungu, ubundi ngo kibona abahungu bagikunda. Ndavuga se ko wa musista ntacyo atwaye, tunguya ngo ariko mu gihe ukirewe ngo ibasa zirangiye ngo imeze nk'iya ngo ni iyacu, ariko ubundi ngo urakizi. Ibyo bintu ni Linda wabivuze? Ego cyane rwose, twari duhuriye no mu muhanda, Aratinyuka arabivuga. Avuye ku isoko, ngo kibyibushye nk'ikidatekereza mu muhanda. None akarushya cyane, nanjye nawe kuvura inshuti yanjye, ntabwo nabyihererana nabikubwiye. Aratinyuka ibyo bintu arabivuga. Yego ko ntase ubu urwanya kukubeshya. Umva, arambona arambwira neza niba yarangiriye ishyari ry'ukuntu Oya, bibyibuhiye, azajya areba abantu Ubundi wowe tugezweho. Ubundi wowe uze kumwihorera, abone ko nta n'icyo bimubwiye, ujye urabimugaragariza nimuhura mu muhanda, umerewe ko nyine wabimenye, namivugano ujye Oya, umunyuraho. Ntabwo bibaho, ntabwo natuza ngo mureke. Ujye umunyuraho wikomereze, ujye no kumuvugisha, abone ko nta byadanje. Ibyo bintu ntabwo byashoboka. Naho mwashwana pe shana, ibyo nari nshaka kukubwira wowe ubimenye ko nta bucuti bwanyu. Umva, ntabwo bishoboka, arambona kanze mu kanya araje ambona. Aha. Umva, Bye nyine. Kanze ambone, ngiye kujyayo mu kanya arambona. Umva, nagiye nsanga mama we, ariko mama we namuhaye ikinyarwanda. We ntabwo wamusanzeyo? We nasanze nawe uriyo. Ngo simusange yuko namukubita barahanze. Ego, n'ubundi ntabwo birangiriye hariya, urukumva ntabwo birangiriye hariya. Ariko nawe urapfanika ku buryo wese ujya no kumureba. Umva, ngewe ntabwo ndagafu k'imvugo arimo uzamusangamo, nari ndamukuramo akantu yewe sha. Waramusomeye koko? Mama we naramusomeye. Cyane ko icyiza ni uko wari uramwihorera ugaceceka. Gaceceka iki? Ahubwo yagize imana umukobwa natamusanze. Mva, yararambona do. Urakaze. Subiza, yarabona agafu k'imvugo arimo. Ni kwikundira umuntu. Aho kunigwa ni ijambo, nanigwa n'uwo ndi bwiye, usibye kuri atananiga ko namwesura. Aragize, ariko ujya umureba ukabona utamutinya, yewe ukuntu angana Uranamwesura. byo byonyine. Ni akazi ke, ubugabo si ubutumbi bebe, uri kubyumva ibyo bintu? Akwicayeho. Umvagize amahirwe ndakubonye ukambwira ukuntu, ahubwo ndakubonye ukabimbwira, ahubwo ukambwira ukuntu uri kumva nimero ya chéri wanjye uyishaka. Nta n'isoni ufite, uwo muchéri wawe se ndamushaka ntanamuzi? Ndamushaka ntamuzi. Ahubwo ambwira amakuru yose ndayafite ku murongo, amakuru yose ndayafite ku murongo. Kwanze ni nawe waje kubimbwira. Uburyo asigaye agenda ambunza ngo ukuntu iki kibushe ngo ateye nabi, Umva, ukabimbwira ni Njyewe n'uyu waje kubikubwira. Ukabimbwira. Wambwiye ngo iki mukobwa? Wambwiye ngo iki? Wambwiye ngo iki? Subana na chéri we. Muzi. Ariko mwana, uyu mukobwa ibaze ko nanjye yambwiye, rukumva ngo aravuze ngo usigaye ukunda chéri wanjye, ngo ujye gushaka nimero ye. Mani, tugende igende. Nanjye yaje kumbwira ko Garuka yaje hano. kumbwira Bari ko Ugiye. ngo waramubwiye Ugiye. ngo usigaye ugenda umbuza ngo ukuntu nguteye, ngo urabyibushye, ngo ibiki n'ibiki, ibintu Uyu byinshi mukobwa cyane. Ahubwo uyu mukobwa aratubwira ibyo aba ari kwirukamo kugira ngo ajye umva mukobwa. Ngwino hano. Umva. Ngwino hano. Tuza, tuza. Nyine ntabyo Umva! yavuze, ntabyo yavuze. Ntabwo Sasa yavuze. wajya Ariko kugira ngo bwawe iminsi bigira ibiti umutiku we. nta n'isoni ugira. Naho urajya uraguma, umva wowe. Aka gakobwa uzi ko kagira umunwa? Icara hasi, icara hasi. Umva Icara mukobwa. hasi, icara hasi. Umva mubwire. Icara hasi. Umva, utazana ibintu birebire, witahire ugiye. Uri kujya he? Uri kujya? Garuka. Uri kujya he udasubiyemo ibyo wavuze? Nyine ntabyo navuze, undi se nabibwiye nde? Yabibwiye muko umva, tuza, ariko ugiye udasobanuye, uratubwira neza. Buriya bitewe n'iki kugira ngo uze kunkinira mu bwonko? Njye nyine nari nzi ko babana tu.